that's your boy Mr. Omar. Iyi ni Omar TV show. Yacano yanyu, yacano y'abanyarwanda, yacano yabasezeranyije kujya ibagezaho ibintu bigiye bitandukanye, amakuru ari update, amakuru agezweho cyane rwose. Uyu munsi rero twabazaniye umusore wanyu, umusore w'abanyarwanda, umuhanzi mushya ukizamuka ariko mu by'ukuri ubishoboye, ubizi cyane, ubasha kwijwi ndetse unafite ibihangano byinshi kandi byiza mu by'ukuri mukwiriye gukurikira. Mu kiganiro twagiranye rero muraza kumva uko we yivugira ibijyanye n'umuziki we. Mukurikire uyu muhanzi kandi mu by'ukuri mbashimira yuko mukomeza kudushyigikira, nanabasaba yuko mukomeza nawe kuba mwamushyigikira mukamutera ingabo mu bitugu. That's your boy Mr. Omar. Turongera nyuma yo kumva uyu musore mu by'ukuri ufite ijwi rirenze, ufite ijwi ritandukanye n'andi majwi yose mwagiye mwumva. Hello. Yego. Komera cyane Mr. Kuberi. Komera. Uyu ni Mr. Omar kuri Omar TV show kuvugisha. Uri kuri mikoro za cano. Okay, Omar ndakumva cyane. Umeze ute se? Ibintu n'amahoro, meze fresh to. Wenda naba mvuze Kuberi akaba ari nk'abantu baba batamenye uwo ari we, wenda wakibwira neza muri make abantu bakurikira Omar TV show. Nitwa Kuberi Achebe. Mazina nkoresha ku muziki. Cyane ko ariko kazi kanjye cyane, nyine ari byo mba ndimo, ndi umuhanzi. Hari indirimbo ngira ngo hari ikibazo kujya hanze muri no minsi yashize, ariko hari n'izindi zo mu bihe byatambutse. Kuri ibyo rero ndumva abenshi rwose wenda byahita biborohera kumenya ubundi we cyangwa se ibyo nkora. Urakoze cyane, ugize uti uri umuhanzi, ariko wenda hari igihe abantu bavuga bati uwo muhanzi atubwiye ko ari umuhanzi gusa n'iki, ariko ntago wenda turumva indirimbo ze, cyangwa se nk'umuntu akaba aranyuza nk'ahantu akayumva ariko akaba atamenye ngo ni iyande. Wenda nk'umunota umwe wareba nk'indirimbo imwe mu zawe ushobora kuba waririmbaho, ahasigaye wenda tukaganira abantu babashe no kugira uko bakumva. Ibyo biroroshye cyane, ngira ngo zimaze kuba nyinshi. Hari iyitwa Irimo, hari Puravi, hari Muganga, yitwa Nkunda, ariko kuri ubu reka nkoresha iyitwa Puravi. Yes, nta kibazo, ndumva nayo ni nziza cyane kandi abantu barayishimiye. Okay. Tuzagenda kilomita tuzagenda kilomita inzu uwo mutima urya ndagukunda mahiro niza umwanya mbikwereke ufatwe nk'akabebe, oya ntuzaregreta mahiro baby loving you c'est pour la vie, kukubira uruhande c'est pour la vie, shora ngukunda c'est pour la vie, ni wowe. Okay, iyo ni yitwa Pour la vie. Yes. Indi ngira ngo inshyashya imaze kujya hanze yitwa Irimo. Nayo wenda waduha akapera gatoya, hasigaye tukagira bimwe mu bibazo twakubaza tunabariza wenda n'abakunzi bawe, by'umwihariko n'abakunzi ba Omar TV show. Okay, aho ifite karase yayo iravuga ngo wimitswe mu mutima urabizi, ubayeho neza uri nk'ikibondo, ngayitware neza utazikuza, nahitana imikundi ntakabuza, iyo uzanye ubunyanga nkoresha shifo, nkagusiba mu mutima wanjye, iyo witwaye neza nkoresha itushe, kwandika mu nguni z'umutima wanjye, nayishyizemo Irimo, impeta y'urukundo
nayishyizemo irimo forever ninjye nawe. Wow, iyo ni korasi yayo. birumvikana ko rwose ni indirimbo nziza buri wese wenda yabasha kugira ukuntu yabona. Ubu ibihangano byawe ahantu bisangwa cyangwa ahantu umuntu yabibona ni hehe? Ku mbuga zose, kuri Instagram nkoresha Kuberi Achebe, TikTok naho ni Kuberi Achebe, no kuri YouTube naho nkoresha Kuberi Achebe. Ucyandikaho Kuberi Achebe official bahita babiguha. Okay, none mu minsi ishize nigeze kukubonana na DJ Flix, nkubonana na Marina, ndongera kandi nkubonana na Bushari Bushido. Ese abo bose ko ari abantu b'abastar twese tuzi mu gihugu, hari ikintu waba uri kuduteganyiriza hagati yawe nabo? Gahunda irahari. Ngira ngo wenda nuko bitaraba official ku buryo wenda indirimbo nahita mvuga ngo nakonfirma ngo indirimbo iraza igihe kinini cyangwa se izajya hanze, izasohoka tariki n'iyi. Ariko Marina cyane na Bushari twahujwe n'igikorwa cy'indirimbo yitwa Twivuyanga ya Mico The Best. Ni indirimbo twari turi gushutinga, yashutingiye kuri Direct Hotel, ariko nari ndimo muri video, ndetse aho ngaho tuhakora bondi ikomeye cyane. Biba ngombwa yuko duhuza kuba twarapanga indi mishinga bitewe n'uko twaganiriye, habaye ikiganiro cyanjye nabo kirambuye nyine. Biba ngombwa yuko twakora indi mishinga, noneho nanjye nkakora featuring nabo, kandi ni ibintu byiza cyane, ndakeka abanyarwanda babyishimira. Urakoze cyane ko wari uvuze kuri DJ Flix. Ni nawe nari ngiye kongera kukubazaho. Yego, twahuye mbere y'uko iriya ndirimbo isohoka. Duhurira ahantu yari ari gukorera, gusa ko turaganira cyane. Biba ngombwa yuko urumva ni umu-DJ kandi urumva nyine dufitanye isano mu byo nkora. Ubwo turaganira, biba ngombwa yuko habamo ubumwe cyangwa se ubucuti hagati yanjye nawe bukomeye, cyane cyane nizeza abanyarwanda ko muri ino minsi hagiye kubaho ubufatanye cyangwa se commitment n'abantu batandukanye, ku buryo ibintu bizabasha gufata umurongo muzima. Wenda ntago turi buze kumarana igihe cyane gitinze, ariko ubwo nge naguherukaga uririmbira muri groupe ngira ngo ari yitwaga Blessed Boys, mwari abasore batatu. None ubu ese ko mbona usigaye ukora kariyeri solo yawe, waba waravuye muri groupe cyangwa ni kwa kundi wenda iba ari crew, umuntu umwe akora ibye undi agakora ibye, ariko mukagira ukuntu muhuza amaboko nka groupe? Aho nawe wenda washyira umucyo kugira ngo abakundaga Blessed Boys nabo bagire uko wabamara amatsiko. Ikizima gihari ari nabyo nigeze kuvuga kuri Flash. Ubwo nagiye gukora interview kuri televiziyo Flash. Nari nabwiye abakunzi banjye ko bibaye ngombwa ko ntangira gukora ndumwe. Nawe wari ubigarutseho. Muri ino minsi ndi gukora ndumwe. Groupe twarayikoze, ariko urumva ubuzima nyuma yo gutandukana cyangwa se dushoje amashuri, biba ngombwa ko dutatana. Umwe acukwe n'undi acukwe, na mugenzi wacu umwe ajya mu yindi mirimo nyine itandukanye n'umuziki, undi nawe akomeza, yari afite indi mpano yo gukina komedi, nawe akomeza umwuga we. Biba ngombwa ko sigara mu kibuga njyenyine, cyane cyane ko wenda nanandikaga n'ubundi ari nabyo bintu byanjye, kwandika, kuririmba, buri kimwe cyose ndagikora. Ndavuga uti okay, reka nkomeze ahubwo rya zina bari bazi Blessed Boys, nkomeze rya zina, nkomeze nyine wa muziki bari kuza ndirimbo baratuziho, babone umwe muri bo basahagarariye abandi azamuka hejuru. Yego, biba byiza cyane kuko hari n'abafana bambwira uti komereza aho tukuri inyuma, iyo uri kuririmba twibutsa groupe runaka, ariko biba byiza iyo ukomeje cya kintu mwese nimusenyekere rimwe. Icyo gihe ukiri muri groupe Blessed Boys, ndongera mbivugeho, witwaga bajyaga bakwita Akazuba. Wenda byavuga ku ndimbo mwari mufite yitwaga Akazuba, ngira ngo ahari
baza kuyikwitirira. Ese ko iryo zina ari ryo wari watangiriyeho kuza kurinda ukitwa Kuberi Achebe, ibyo byaje bite? Abantu benshi nawe gusa abantu benshi bamaze iminsi babimbaza. Akazuba ubundi nakoreshaga Fred Fashion. Ariko tuza gukora indirimbo irakundwa cyane no mu karere nyine yitwaga Akazuba. Kuko naririmbaga ngo nakunze umukobwa witwaga Akazuba, nari naramwimariyemo, nagira ubwoba bwo kubimubwira, ntamutinya bimwe birenze, ariko ubu ngiye kubimubwira, ndashaka nkatire ari ubwoba muzuze imitoma, tuganire ku by'urukundo. Abantu barayikunda cyane, biba ngombwa ko bagita Akazuba. Irindi zina mvuze bakavuga uti wapi iryo ntabwo dushaka kuryumva, turashaka Akazuba. Yego, biba ngombwa yo numva nibyo bahise bafata cyane bikomerezaho, ariko gurupe imeze nk'ihagaze biba ngombwa ko mpindura. Navuga ya shusho yanjye barayizi, na style ndirimbamo barayizi, ariko reka mpindura amazina bamenye nk'undi muntu. None Kuberi Achebe ryaje rite? Ni izina wenda mufitanye amateka, wenda njye nk'umuntu w'umusomyi w'ibitabo nzi umwanditsi witwa Chinua Achebe, nawe mbona witwa Kuberi Achebe, ubwo byaba bifitanye isano, bimeze bite? Achebe n'umuntu uri protected, umuntu urinzwe nyine. Nanjye kuko numvaga ibyo nkora byose Imana ariyo nkunda kwiyambaza nyine ibiri impande yanjye. Naravuze ko ubwo ndizwe n'Imana tayari izina mba ndibonye gutyo, urumva narayirebye, ariko ndeba meaning yaryo mbona ihuje n'intekerezo zanjye. Nyuma yaho wenda ngarutse kuri Kuberi ni izina rituruka muri Nigeria, risobanura ihundo ry'isaka. Nararinze ndavuga uti niba ngewe wacebe umwe urinzwe n'Imana agiye guhundagaza imiziki nyuma y'Abanyarwanda, kuki ntakoresha Kuberi ihundo ry'isaka ahubwo rikavamo guhundagaza imiziki? Ubwo ni ihundo wenda ni ihundo ririnzwe n'Imana cyane. Noneho ariko hagati aho Kuberi nanone rifite ubusobanuro bwinshi. Ni ukuvuga ngo Kuberi amazina asanzwe nakoreshaga kubw'Imana Eric, ariko mfata kubw'Imana ndarihina, mbona nabyo byavamo Kuberi. Fashe kubw'Imana na Eric nkarihina, mbona byavamo Kuberi. Ndongera mbona na meaning yaryo biba tayari izina riba ushoboye. Wenda mbere yuko dusoza, wenda nagaruka ku ndirimbo ya mbere ya Pour la Vie. Ese izi ndirimbo uri kudukorera ni indirimbo Just Talent wenda, cyangwa se ni indirimbo zifite navuga wenda nk'amateka zishingira ku bintu biri kuba hose wowe mu buzima bw'urukundo waba uhagaze gute? iriya purave nayanditse ndi mu bihe, navugaga story indiho. Yari true story? Yego, navugaga story indiho. Cyane cyane niyo mpamvu uzasanga amarangamutima menshi cyane. Nandikaga ibindiho ndetse nkasanga biba no kuri bagenzi banjye bandi, ariko ni ikintu nyine kigaragara, ni ikintu kiba kuri buri umwe wese, ariko nari ndi muri ibyo bihe. None ubu bihagaze bite? Ubu se wamuririmbira ko warekuye? Wamuririmbira wakoze divorce? ndacyarimo kuko niyo mpamvu nyuma yaho nakoze indirimbo yitwa Irimo impeta. Ndi kuvuga uti wimitswe mu mutima urabizi, bayeho nk'ikibondo, ariko itware neza utikuza nyine utazikuza, kuko nahita nimikundi uramutse wikujije. Narabisobanuye cyane muri karasi kugira ngo buri wese yumve ndi mu rukundo, ariko guma kwa kundi umeze ntuzamure, ntuzahinduke. Yego.
ari naho navuze ngo iyo uzanye amanyanga nkoresha shifo nkagusiba mu mutima, noneho wakwitwara neza nkakoresha itushe nkakwandika mu nguni z'umutima wanjye. Abantu bakurikiye Omar TV show ndetse n'abandi bazagenda bakurikira ibiganiro tuzajya tugenda tugirana, wenda hari ibindi bitekerezo bazajya batwungura asigaye muri comment section, abantu baze kwandika ukuntu bakumvise hasigaye wenda turi buze no gupininga zimwe mu ndirimbo z'abantu baza no kuzireba. Mbere y'uko dusoza, wenda wagira ikintu wabwira wenda nk'abakunzi bawe baba bagukurikiye? Abakunzi banjye mbere na mbere ndabakunda kandi mbahoza ku mutima. Siriya ibyo nkora byose n'ibyo nandika, nk'ubu hari indirimbo zigiye kujya hanze muri ino minsi, ntabwo biri butinde, ndabizi ko muzazikunda kurushaho. Bari kwandika kandi ibyo nkora byose mbikorera abafana banjye, bagira ngo numve basi mubone intera iri hagati y'ibyabanje n'ibiri kuza bindi. Izigiye kuza ndabizi bizabashimisha, ndabakunda cyane kandi ni ukuri murakoze kumushyigikira n'aho mugeze, ndetse n'ibyinshi tuzakorana. Imana ijye ibafashiriza kandi bamugisha. Natwe turagushimiye cyane Kuberi Achebe kubw'umwanya mwaduhaye. Yego murakoze. Asante.